Side. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing I Muraho neza, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mwese mubana natwe umunsi ku wundi, mwebwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu. Wowe wakoze subscribe, ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Nawe utarayikora, ntiwibagirwe kuyikora uyu munsi. Numara kuyikora, ukande ku nzogera kugira ngo igihe cyose dushyize video nshyashya uhite ubona notification, hama video wirebe mu ba mbere. Ndagushimiye nawe ufata umwanya wawe ukaduha comment, wowe ukora like, wowe ukora share. Ni ukuri mwese mwese ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Nk'uko mubizi rero, ngenda mbagezaho ibintu byiza kandi by'ubwenge. Uyu munsi rero mbazaniye impano ushobora kuba wagenera umukunzi wawe mu minsi mikuru. Babaze, ese ujya ugenera umukunzi wawe impano? Mu by'ukuri reka mbabwire, niba ukunda umuntu ugomba no kumugenera impano. Ntabwo gutanga impano bisaba ubutunzi burenze, nta nubwo bisaba ibintu byinshi. Umutima ukunze wo wonyine ushobora kuba wagutegeka gutanga impano, kandi uwihaye akayishimira, ntiyite uko ingana cyangwa agaciro ihagaze, ahubwo akita umutima wabikoranye, agaha agaciro umwanya wafashe ubitekereza, yarangiza agaha n'agaciro igihe wafashe ukabitegura, hanyuma iyo mpano ukayimugenera, ukayimugezaho. Rero nshuti yanjye, niba utajya utanga impano, rwose wigaye pe. Hariho abantu mu buzima bwabo batajya baha impano. Hari abantu uganira nabo bati: "Rwose ntabwo nzi impano y'umugabo wanjye, ntabwo nzi impano y'umugore wanjye, cyakoze mperuka ya yindi yampaye turi mu bukwe." Za zindi batanga, ugaha umugabo wawe impano nawe akaguha impano. Hariho abantu baheruka izo mpano. Ni ukuri ntabwo bikwiriye. Gutanga impano hagati y'abakundana ni ikintu cyongera urukundo hagati y'abantu babiri. Niba rero utajya gutanga impano, uyu munsi wisubireho, ugenere umukunzi wawe impano, umufiyanse wawe impano, umugore wawe impano, cyangwa se umugabo wawe impano. Ntujye kure rero kandi ntuntenguhe, hanyuma nkwereke impano ugomba kugenera umukunzi wawe muri iyi minsi mikuru. Turi mu mpera z'umwaka, kuri Noheli cyangwa se kuri Bonani, bitewe n'icyo wizihiza cyangwa se umukunzi wawe yizihiza, ugomba umugenera impano kuri uwo munsi. Impano ni kimwe mu bintu byerekana ko witaye ku muntu. Iyo bigeze hagati y'abakundana, byerekana ko umuzirikana cyane, bityo bigakomeza urukundo rwanyu. Mu gihe turimo cya Noheli rero, dore zimwe mu mpano wagenera umukunzi wawe, kandi ndabizi neza yuko zamushimisha cyane. Icya mbere, turahasanga impano waha umukobwa mukundana kuri Noheli, cyangwa se impano waha umugore wawe kuri Noheli, cyangwa se muri izi mpera z'umwaka. Abakobwa muri rusange ntibagoranye, niyo mpamvu no kuri Noheli impano zabo zoroshye kuzibona. Ushobora kumuha chocolate, ushobora kumuha perfume, cyangwa ukamuhitiramo umwambaro, yaba ari ikanzu cyangwa ipantaro, ariko bifite amabara akunda. Wamugenera agakarito ka makeup cyangwa se maquillage, ibirungo byo kwisiga. Wamuha n'agashenete niba yambara amashenete, wamuha amaherena niba yambara amaherena, mbese wamuha buri kimwe muri ibi ngibi ugendeye ku byo akunda. Urumva ni ibintu byoroshye kuba wabibona, ntabwo ari ibintu birenze. Ushobora kujya ukagura maquillage kandi akishima igihe ubona umukunzi wawe akunda kwimakiya, cyangwa se ukamugurira amaherena, ukamugurira chaînette igihe ubona akunda kubyambara. Ariko niba atabyambara, ntabwo biri ngombwa ko wamugurira ikintu atambara. Ushobora kumugurira agakanzu keza uzi ibara akunda, ukagenda ugahitamo ikanzu nziza ugendeye ku mabara akunda. Ushobora kumugurira inkweto, ushobora kumugurira isakoshi, mbese biroroshye ibintu ushobora guhitamo ukagurira umukunzi wawe. Kuri kabiri noneho tugiye kureba impano ushobora guha umuhungu mukundana, cyangwa se impano ushobora guha umugabo wawe. Abahungu cyangwa abagabo rwose ntabwo byoroshye habe na gato kubabonera impano wabaha. Gusa ibintu byiza kandi bitagoranye kubibona ushobora kumuha ni ukumugenera isaha nziza, imyenda ya siporo cyangwa inkweto za siporo. Ushobora kandi kumuha ikintu uzi akunda cyane kurusha ibindi. Impano ya Noheli y'umuhungu cyangwa se umugabo wawe igomba kuba irimo imyambaro cyangwa imitako yo ku maboko, igihe yambara imitako cyangwa se igihe yambara bya bikomo cyangwa ya mikufi abasore bakunda kwambara. Icyo gihe rero nujya kumugenera impano ntuzabyibagirwe. Ariko mu by'ukuri ibintu bishobora kukorohera guhita ubitekereza ukabibona, abagabo cyangwa igitsina gabo biragoye cyane cyane ko wababonera impano bagenera. Ariko uzamugenere imyenda ya siporo cyangwa se inkweto za siporo cyangwa iyo mikufi cyangwa isaha. Muri ibyo byose nkubwiye ugomba kuzahitamo kimwe akaba aricyo umugenera. Ngizi impano rero ugomba gutoranyamo izo ugenera umukunzi wawe mu minsi mikuru. Ryohereza umukunzi wawe anezerwe kandi yishime, yishimire kubaho kuko agufite, kandi aryoherwe no gusoza umwaka neza. Wakoze kubana nanjye. Ngaho kora share kugira ngo inshuti zawe nazo zumve impano zigomba kugenera abakunzi babo muri izi mpera z'umwaka. I love you.